Ukwezi k'umuco ni ukwezi kwahariwe kwigisha no gutoza umuco indangagaciro zawo na kirazira ziwugize ndetse no gutoza abanyeshuri gukoresha ikinyarwanda neza mu rwego rwo gusigasira no guhamya ubunyarwanda. Abanyeshuri baganirije yo de TV 10 bavuga ko iyi gahunda ari nziza ndetse ko ibafasha mu masomo n'imibanire yabo, gusa ngo banenga ko gusigasira uyu muco bishyirwamo imbaraga cyane mu kwezi k'ubukangurambaga bwawo, gusa ngo ari byo bituma hari aho usanga barasubiye inyuma. Nje numva uretse no gutangiza ibikorwa hano ku ishuri gutya tukoze umunsi mukuru tugahura by'isaha imwe, ndikumva kongera umwanya tubyiga, kongera agaciro tubiha, kongera uretse n'ubumenyi buri busanzwe mu bindi bisanzwe, imbyino, guca imigani, ibisakuzo, kumenya ibitekerezo, mbese muri rusange ibyo bintu bikagaruka ababyeyi bagataramana n'abana babo. Numva ko byajya byakongera imbaraga mu kwimakaza umuco w'Abanyarwanda, kandi numva ko buri wese yabigira ibye akumva ko bimureba atari ibyo umuntu umwe. Bwana Twagereza Gaspar, umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Uburezi ishinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye, yemera ko icyo cyuho gihari, ariko akavuga ko kuri iyi nshuro gahunda igiye guhozwa mu bigo by'amashuri ndetse ngo buri kwezi hakabaho guhura muri rusange. So muri uku kwezi icyo turi gukora ni uko dukangurira abanyeshuri gukora ibikorwa nk'icyo twakoze hano. Abanyeshuri bagahura bakabyina imbyino nyarwanda, bakavuga imivugo, bakaganirizwa ku muco nyarwanda. Ariko nanone ku kwezi ni kurangira, amashuri yose twayasabye ko buri kwezi bazajya bafatamwo umunsi wo kuzirikana umuco nyarwanda. Ibyo ngibyo kandi ni hejuru y'amasomo twiga y'amateka, y'amasomo twiga yo gukunda igihugu, ndetse n'isomo ry'ururimi rw'ikinyarwanda. Ngira nk'uko ubizi hari ikibazo dufite cy'abarimu, dufite abarimu benshi mu batize uburezi, kandi ngira ngo murabizi ko kino kibazo cyaniyongereye cyane mu mwaka ushize ubwo twashyiraga mu myanya abarimu barenze 30,000 kubera no mashuri mashyashya twubatse ndetse n'ibindi byuho byari bisanzwe. Tukaba dufite rero abarimu bagikeneye nabo ubufasha, twashyizeho gahunda rero yo gukomeza gufasha abo barimu kugira ngo nabo biyungura ubumenyi ubwabo mbere yo kubutanga. Ariko ni gahunda ihoraho, kandi ngira ngo murabizi ko n'ubundi kwiga ari uguhozaho, n'ubundi n'ababyize ntabwo turekeraho gusa ngo duhora tubaho guhora. Minisiteri y'Uburezi ivuga ko yatangije gahunda y'umuco mu mashuri hagamijwe kwigisha no gutoza umuco w'u Rwanda mu banyeshuri kugira ngo bakure barangwa n'indangagaciro z'umuco w'u Rwanda banazi kwirinda ikizira. Ngibi kandi bikazafasha mu gusigasira umuco nyarwanda utaburira mu yindi, dore ko kuri ubu habaye hinjiranamo ry'imico kubera iterambere.